Wadai uje nimwekea netromana wa takanze mafuta kafido ngize amahirwe mbonye phone kanze mpamagare mu rugo tugiye mbamaze ku ishuri bumva ko mbaye gute batanampamagara. Alo ni byiza meze neza ni hano muvugana ishuri nyine biragenda ntari ariko nyine biba bigoye biragenda none se ko nashakaga yuko kuwa gatandatu mwazamo amafaranga yo mwamaye nyine yarashize kandi nyine mbe nyine amafaranga mwamfasha mukazayama nyine muzayanshakira yarashize mbona utsimba telefone kandi ubona uyifite kandi gufatanya imereza nese wazanye telefone ku ishuri ni yandi wayigutije n'undi wigana telefone hano ni ntabwo ari umunyeshuri n'uwahiye yayigutije n'uwahanze komera nereza umubwira ko nayitwaye ntabwo nzayigarura nese umutungo numvishije kakana kari hariya hirya murimo mukanyuzura ubundi kuri muri kunyuzura abantu ntabwo tujya tubanyuzura ariko turi kubagira inama mama wagira inama none se tuzaba nziza tuzaba abana zisize uyu munsi ndabona wambaye neza wambaye ipantaro kandi ntabwo bigendeye ariko wowe uzajya ubyambara wowe uzajya ubyambara ariko abandi simba nshaka umuntu wambara imyenda itari ishuri ese kubera icyo uzajya nambaye ipantaro nawe ufite akayede keza sibyo hari n'utwara twiza rero nta kintu wabajya gutwara kandi ashaka ko niba nawe amasaha yaranshi nagera uzajya ugenda ukabwira umukiriya bakabwira ibyo kurya ukanzanira muri biro mbese abantu batora bikuzanira ndashaka kubirukana ndashaka kubirukana mbese nyuzajya muhemba niba mbikuzanira tukajya tunasangira hanyuma se muri re muri efe wajya nabiyebarira cyangwa se muri kimwe ukajya nabigurisha 200 ikibazo sibyo wadai uje nimwekea netromana wa takanze mafuta kafido wadai noneho uje wajya mbesha reka zongera kubimbesha akuburya ufite nk'ibakiri hiye ko ntari tuzahatana n'ubwo uri umuyobozi ni nk'abari iyi nkubise no kuri nahita wese nawe ukubita ntabwo nakubita koko se ntabwo nzajya nkukubita mu bantu nkubita we ntabwo uri sinabikwemereye se uzajya utunga umusatsi wambariye amaherena tunga na telefone ku ishuri kugira ngo nzajye mbona uko guhamagara nese uko phone atari yanjye umuntu najya nkubona gute niba bine ntatiye ariko ntabwo nihorana ntibatiye umusore umuntu ashatse agatelefone gato kagatusha hari ikibazo ntacyo bitwaye ni ukuri wabuminduye ubuzima akakugurira ntacyo nzagenza kugurira hanyuma tujye tuvugana sibyo usange nawe kuri finali ikibazo ruwe bite sawa mate nese wari uri hano twumviriza oya nene hariya waruturutse hariya nibere hariya nari masura mu masomo
nuko nembe bateka nkomeze njya mu ishuri ndasanga abandi binjiye. Nangize ngo ruriya n'utwumviriza. Oya. Ako nta nibirenze mwari murimo nabonaga nange muri muganira nabije. Ndamuvugisha dore mwese murimo mukora amakosa kimwe dore ko abanyeshuri mudatana n'amafuti. Nk'ibi bintu by'ibikoto wambaye. Yagoze ko biri duwaye wowe wambaye ibikoto. Erega mu gitondo subize kwabyitse mbere. Manifubitse. Ese ntiwaje mwambaye imyenda y'ishuri. Oya imyenda y'ishuri nyine urabizi umuntu wameshe. Arigira byatinze kuma akazuba muri minsi kandi ko. Oya mujye mwambara imyenda y'ishuri abantu mukuze mushaka kurusha ni materi. Oya matanga twakugora karo tuba dushakaga neza mu kigo. Abantu banakuze. Twatura n'abasiri bireka. Dore ejo bundi mugiye gutaha urumva ariko mujyanye n'umujyanze muzajyemo abantu b'abagabo. Tuba tugwa muharagara neza. Mwarananiye ariko muzihangane n'umujyanze mu abantu b'abagabo. Bambaye ibintu by'ibikote n'ibindi. Umukobwa se hari ukuntu yaho twatujya no gusura amasomo hano iminsi bizamire kwegerera. Aze mujye gusubira amasomo. Oya ariko hari n'utuntu nshaka kabansobanurira akantu gato kaba kanyisose. Ujye umusobanurira. Ndamusobanurira. Ari we nawe ndurusha ndubwenge. Nyine ibyo mwa. Oya bari imbere regana mate subize se. Dore bari cyangwa wasanga ari injiji. Mubaze. Cyangwa ugasanga biri buriya ni nanjye muntu ugomba kumanika. Ugasanga wicara ku ntebe ya nyuma. Oya mba ndi imbere. Sugiye ngaho genda araje gusanga iyo ntari. Wagira ngo mujya mupanga. Oya, ntabwo dupanga nyine nuko twiga muri class. Mupanga buriya. Cyangwa urani hari mupanga. Bijya ko nyine ngiye mbonye ubwo aje aturutsayo yani. Noneho. Umugoroba nyine bikuze. Ariko turatwana tundi tugenzi twanjye tukabimenya. Ndaye babwiye. Akira gusaba. Noneho ngaho ugenda. Tubaza gusubira. Nta kibazo. Nangiye kumuta ibishoro byaganje none wansha. Uryo hoko ngafite inkuba ry'ibihi ariko naribi sha uzahangana kabisa mwana ngo nzari mbaza. Tereta n'abasaza mwana. Abahe. Ese nakubonye cyagiye. Nani materi se? Materi twaganira bisanzwe. Saza kujya nubwo naciyeho gutyo mu bijyanye navuga ati nari ndi gusubira mu masomo nabarebaga nafata akavuga ngakwereka bihorereke mu materi n'ibyo materi hano kigere ku muntu. Izo ni materi ubu ngubu ko yamfasha nkagira icyo mbona hano ku ishuri nawe uri umunyeshuri. Ari nawe urabizi ubutaha navuga ko nshaka kuzana akantu nakazanye. Wakazanye ugize ko mwana. Nshaka kwiherera. Basi ufashe ugafate. Kireba neza hari gaho igeze. Nini ko ugendere kugira. Abo none ngiye gihenda cyubahiriza. Ako nako kari ngombwa. Hari ibintu twaboko niwe naragateguriye. Urakoze nyine. Sangire ngena ni materi ni bisanzwe. Nizere ko nta kindi kintu cyishe inyuma. Cyane ntacyo pe.